yasashimwe bene data muri muzu y'imana amen hanyuma turasuhuje n'abandi mwese muzakurikiza by'imana kuri kibero tv imana ibahe imigisha mu izina rya yesu tugiye kwinjira umwanya mwiza w'ijambo ry'imana tugiye gufashwa tugiye kugira ibihe byiza umwanya ntugucike bene data kuko imana ikuzaniye ijambo kasabe umukozi w'imana tudatinze asome aho imana yaguteguriye uyu munsi ijambo ry'imana ry'uyu munsi turarisoma mu butumwa bwiza kuko bwanditswe na matayo igice ni cya 22 duhereye ku murongo wa 34 kugeza ku murongo wa 44 reka tuhasome mu izina rya yesu umutwe w'amagambo waranditse ngo itegeko rirusha ayandi gukomera ariko abafarisayo bumvise yuko yatsinze abasadukayo bakananirwa kumusubiza bateranira hamwe umwe muri bo w'umwigishamategeko amubaza amugerageza ati mwigisha itegeko rikomeye mu mategeko ni irihe nawe aramusubiza ati ukundisha Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'ubwenge bwawe bwose iryo ni ryo tegeko rikomeye ry'imbere n'irya kabiri rihwanye naryo ngiri ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda muri ayo mategeko yombi amategeko yose n'ibyahanuwe niyo yuririraho kwakira ijambo ry'imana murakoze cyane dusomeye neza ijambo ry'imana ngo ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda nagiye bihwanye no gukunda uwiteka gukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda yesu yavuze ati ni gute wabaho gukunda imana utabona mu gihe udakunda mugenzi wawe ubona yesu avuga aya magambo yavuze ko itegeko riri imbere ari ugukunda uwiteka koko ariko avuga ko n'irikurikiyeho naryo ari kimwe naryo gukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda nk'uko wikunda uburyo umuntu agomba kwikunda ntukajye mwiyandika nk'uko wikunda uvuga ngo kuba wikunda ntabwo ari icyaha kuko yesu ashaka ko wikunda niyo mpamvu ujya kwiyahura kwiyangiza umubiri wawe kurya ibintu no kunywa ibintu bikwicira umubiri wawe bwe ntabwo ari byo ugomba kwikunda ariko uko wikunda ko nawe ukunda na mugenzi wawe uyu munsi tugiye kuvuga ku magambo akomeye cyane iyo harimo urukundo haba harimo ikintu gikomeye cyane yesu yigeze kuvuga ati nta kintu wakora ugaragaza urukundo ukunda mugenzi wawe kuruta kuba wamupfira mbese niyo mpamvu yesu yadupfiriye gukunda kugeza aho adupfira kuba yesu yarakunze umuntu kugeza aho amupfira ni ukuvuga ngo nta kiruta icyo ngicyo cyagaragaza urukundo nko gupfira mugenzi wawe nko gupfira umuntu njye mbivuga kenshi nkavuga ngo nta mwana sinzi ko ari umwana wakomera gupfira ababyeyi be bibaye ngombwa sinzi ko ari umubyeyi wakomera gupfira umwana we bibaye ngombwa simbizi ngenda bikomeye numva bikomeye ariko kuko yesu yapfiriye abantu binyereka yuko burya kuza gupfa byari bigeze kuri finale yesu yavuze ati abantu bagiye kurimbuka kuko hari iteka ryaciye ko ubugingo bukora ibyaha rwose bugomba gupfa noneho yesu agira ahantu yumva urukundo rubaye rwinshi avuga ati aho bigeze ahangaha niyemeje gupfa aho kugira ngo abantu barimbuke ni ikintu gikomeye cyane ugikuruye mu bitekerezo ukareba ukuntu yesu yabitekereje kugeza aho avuga ati noneho ati mfashe niyemeje mfashe icyemezo nta kintu nakora kiruta iki ngiki ngiye gukora ubu ngubu ngiye gupfira umuntu aho kugira ngo ntarimbuke ubwenge bwacu ntabwo bubasha kumva ibyo bintu ariko mwumve urukundo aho rwari rugeze yesu nk'uko tugiye kubona mu kanya ngo ukundishe uwiteka umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose
reka bisome nko byanditse ukundisha uwiteka imana yawe n'umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'ubwenge bwawe bwose naho ngiye kuvuga uyu munsi nuva ngo Yesu ibi byose mvuze ahangaha byose byari byuzuwe n'uko igisigara uko yumva yapfa abadamu bafite abagabo abagabo bafite abadamu mutekereze kugeza aho urukundo rwaba rwinshi kugeza aho uti nemeje no kuba namupfira benshi bageze aho ngaho igihe kingana gutyo kavuga uti umudamu wanjye kumukunda bibaye ngombwa namupfira umugabo wanjye kumukunda bibaye ngombwa namupfira aho hantu niba abanyumva mwashatse numva mwagira ahantu bimeze uburyo uvuga uti aho bigeze bibaye ngombwa nakira umudamu wanjye bibaye ngombwa nakira umugabo wanjye bibaye ngombwa nakira umubyeyi wanjye bibaye ngombwa nakira umwana wanjye niyagira umuntu wumva yagira ku gipimo kingana gutyo azabwire nubwo Yesu yageze ahantu yumva ko hasigaye byonyine kuba yapfira umuntu bakamwica bikarangira rwose agapfa bakanamuhamba ariko agapfira umuntu agakiza umuntu kugeza aho yumva ko atakikumbeze ntabwo ari byo kugeza aho yumva avuga ati ukuntu numva nikunze nibyo koko ariko niho no gukunda umuntu bigeze njye nemeye gupfa kugira ngo nkize umuntu ni ahantu hakomeye cyane kandi kuri twebwe hashimishije ariko kuri we havunye haramuvunye cyane yafashe ikintu gikomeye cyane tugira kuvuga ku magambo dusomewe ntabwo ari menshi icya mbere tugiye kuvuga ku mutima abantu benshi bakunda kwitiranya umutima n'ubugingo ubwenge bwo ngenda si cyane ariko umutima n'ubugingo abantu benshi bakunda kwitiranya no kubisobanura n'abanyabwenge kubisobanura abateolojiye nabo bagira ikibazo cyo kubisobanura ntabwo tubihuza twese ariko umutima n'ubugingo cyangwa se cœur na âme umutima n'ubugingo ni ibintu bibiri bitandukanye ariko bijya gusa ariko ngiye kugerageza gusobanura nk'uko imana yabimpaye twumve ukuntu bimeze uwiteka imana iravuga ngo ukundisha uwiteka umutima wawe wose igice wose maximum ndumva umutima wawe wose ukundisha uwiteka hanyuma kandi ukundisha uwiteka ubugingo bwawe igice ubugingo bwawe bwose hanyuma ukundisha uwiteka nanone ubwenge bwawe igice ubwenge bwawe bwose uwiteka arashaka yuko tumukundisha ibyacu byose uko uteye kose gukunda uwiteka amena aya magambo nyatekereza mu kanya ndi kuyategura numvise akomeye cyane tujya dukunda uwiteka ariko ugasanga umukundishije kimwe yenda muri ibi ngibi ikindi bikanga ariko Yesu asubiza bariya abantu yarababwiye ati mva rero itegeko bashaka kumenya itegeko riruta ayandi ngiye ngiye kubabwira ukundisha uwiteka umutima wawe wose ukundisha uwiteka kandi ubugingo bwawe bwose kandi ukundisha uwiteka ubwenge bwawe bwose ni ukuvuga ngo uwiteka ashaka ko umukunda mbese ni ukwirekura ukamukundisha uko wakabaye ukamukunda uko wakabaye udashigaje igipande kimwe mu bikugize umutima rero ni iki intekerezo ko umutima rero ushobora kuba ari ugoye ugoranye cyane mu gukunda imana hari icyo bita emotions ni amarangamutima amarangamutima y'umuntu ndashaka kuvuga mbese umutima ndashaka kuvuga ukwawo uvuge n'ubugingo ubwabwo uvuge n'ubwenge ubwabwo none uza kureba ukuntu ukunda uwiteka ukundisha uwiteka byose uko ari bitatu cyangwa ukundisha uwiteka kimwe muri byo cyangwa se bibiri muri byo Yesu avuga yuko ugomba gukundisha uwiteka umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'ubwenge bwawe bwose umutima rero mu mutima w'umuntu harimo byinshi
umutima w'umuntu ni mugari umutima w'umuntu harimo byinshi byinshi ni ukuvuga ngo amarangamutima yawe iyo mu mutima w'umuntu ari naho hicaye hari icyicaro cy'urukundo urukundo urwo dukunda abana bacu urukundo ababyeyi bacu urukunda abo twashakanye mu mutima hicayemo harimo icyicaro cy'urukundo amarangamutima za feelings mbese uko wumva ibintu mbese mu mutima harimo byinshi cyane ari nayo mpamvu umutima iyo imana ibashije kuwufata ubunesheje kuko imana ifashe umutima wawe ikawutegeka ikawudomina amarangamutima yawe za emotions zawe za feelings zawe zose imana ibizitegeka ziri under control icyo gihe ubasha no kubaha imana bitagoye mujye muha imana umutima wanyu igice kuko imana ibashe gufata umutima ariko imana ntabwo ufatisha umutima wawe ingufu ugomba kwiyoroshya kugira ngo uwufate mbese iyo imana iri kukwinginga aho kubwira ijambo ryayo ugomba gusa nk'uworoha ugasa nk'uwirekura imana ikagufasha ikagusanira vuba wowe ikawufata kuko no kurekura wowe ku giti cyawe biba bigoye ariko iyo wiyoroheje ukabwira imana tumva ndumva bisa nk'ibigoye ariko mfasha nawe mana ufate ifata amarangamutima yawe ifata amafilingisi yawe kuko noneho ari icyicaro by'inkundo tubamo gukunda gukunza umuntu cyane burya biri mu mutima aho ngaho ukareka imana ikaba ari ifata uwo mutima mbese kwemerera imana kwigufata uba uri mu gutsinda ujye gukora kuko umutima ni wuguye nubwo ari bitatu ariko umutima ndashaka kubabwira ko uri wuguye ubwo rero mu mutima harimo nyine bya emotions amarangamutima hakabamo umuntu afite gahunda z'ubuzima kuko ati nzakora ibi ngibi ibyo byose biri mu mutima ibyo byose biri mu mutima mbese affection gukunda abantu ubundi gukunda abantu ntabwo ari bibi gukunda abantu ni byiza ariko tugomba kubikora ku buryo tubakunda mu buryo imana ishaka ko tubakunda niyo mpamvu imana ishaka gutegeka urukundo rwawe muri wowe gukunda abantu ni byiza cyane gukunda abantu bose ukumva ukunze abantu iki ni ikintu cyiza cyane ariko hari igihe dukoresha urukundo nabi tukarukoresha mu nyungu zacu tukaba selfish mu rukundo ibyo rero umutima tuba twatumye ukora nabi ibijyanye n'urukundo amarangamutima yacu ntituyategeke ugasanga niyo yadutegetse iyo wategetswe n'amarangamutima ugategekwa n'amafilingisi yawe ibyo wibwira ugatuma bigutegeka uba watsinzwe ariko imana iri kuvuga ngo ukundishe uwiteka umutima wawe wose worohe ureke imana wemere ko imana unayinginga ufite imana ndashaka kuguha umutima wanjye ndashaka ko ufata umutima wanjye ufate za emotions zanjye imana aba ariwe uzifata uzitegeke hari icyo bita mu gifaransa maitrise de soi mbese kubasha kwirinda kubasha kwitegeka kuko burya umuntu ushobora kwitegeka hari igihe muri wowe wumva uri gutegekwa n'ibikurimo ariko ibyiza ni uko utegeka ibikurimo ahubwo kubasha gutegeka umutima gutegeka umutima wawe bisa nk'ibigoye ariko nabwibanga ko ubwira imana uti imana kuwutegeka ndumva bigoye ariko wowe ndemeye imana ndakwemereye ufata uwutegeke wowe ubwo iyo wabasha gutegeka umutima cyangwa se iyo wasabye imana ngo igutegekere umutima ubasha gukorana n'imana neza icyo gihe iyo imana imaze gufata umutima wawe nibwo imana ibavuga iti noneho ngo anyemere gufata umutima we mu by'ukuri ahungishije umutima we wose kuko imana iri gukontorora umutima wawe imana niwe ufite niyo iri kuwutegeka niyo iri kuwuha amabwiriza niwe imana iri gufata za emoshoni zawe ikaziyobora amafiringisi ibyo wibwira ibyo wifuza ibyo ushaka uriki ibyo ushaka kugeraho imana ikabigira nk'ijambo ikagutegeka ikakwereka uko ubikora mu bushake bw'imana
imana igategeka umutima wawe imana ikadomina umutima wawe icyo gihe imana itangaza ko uyikudisha umutima wawe wose kuko umutima wawe nuri gukoresha ibyo ushaka ubwawo ahubwo imana niyo iri gutegeka umutima wawe icyo ugutegeka gukora ndi gushaka gusobanura gukundisha uwiteka umutima wawe wose umutima uragoye mu kinyarwanda bajya bavuga ngo umuntu ni mugari bagiye bavuga umutima hanini kumenya umuntu biragoye n'umuntu ukwiye kugira ngo yimenye nabyo biragoye uzi uko umuntu atimenya wagize ngo uretse ko wenda umuntu atavugisha ukuri wagize ngo nkubaje nti uri wumva wiyizi uzi ko tugira dutsinda benshi kuko hari igihe ubona uri gukora ibintu nawe utari kwemeranya nawe ni ukuvuga ngo umutima uri kugutegeka nuwaba ariko hari n'abakoresha ubwenge bakoresha ibyo kwirinda byo kwiga ibintu ukavuga ngo mujye mwitegeka no mwitegeke ariko kwitegeka gukoresha imbaraga zawe kugira ngo ugatsindwa ariko iyo uretse imana akaba ariyo itegeka umutima wawe bigenda bikunda kuko imana ishoboza umutima kuba sumi kubaha umutima wawe ukwiye kukubaha umutima wawe ukwiye kukubaha ukawutegeka umutima wawe ukwiye kubaha imana imana ikawutegeka bityo icyo gihe niho umuntu yavuga ngo wubahije uwiteka umutima wawe wose kuko uwiteka ari kuwutegeka ibyo ukora uwiteka ari kuyobora ari gutanga icyerekezo ku mutima wawe uwiteka ari gutanga icyerekezo ku ma emotions zawe uwiteka ari gutanga icyerekezo ku ma feelings zawe uwiteka ari kuyobora ibyo uri gushaka kugeraho uwiteka ari kuyobora ibikubyiganiramo ari kubitegeka icyo gihe uwiteka atangaza yuko umukurisha umutima wawe wose kuko wemeye ko agira gute awutegeka tugira ku rindi jambo ry'ubugingo nabwiye ko gusobanura umutima n'ubugingo n'abahanga kubisobanura ntibagenda bahuza kuko bijya gusa byose biri muri domene y'umwuka dore esipuri na ame bifite aho bihuriye ariko ubundi ame ubugingo imana imaze kurema adamu yamumekeye n'umwuka w'ubugingo burya w'ubugingo tububuriho n'inyamaswa burya zifite ubugingo ndavuga ame zifite ubugingo ni ukuvuga ngo kugira ngo uriho ni uko uhumeka amaraso ari gutembera n'ubwo ugahumeka urumva ibyo ngibyo n'inyamaswa tubihuriyeho inyamaswa ifite amaraso nayo ihumeka donko duhuriye ku bintu urumva nabyo ni umwuka kuko ntabwo bifatika nabyo ni umwuka ariko inyamaswa icyo tuyirusha inyamaswa ntabwo ifite esipuri ni ukuvuga ngo muri twe mu muntu harimo nosiyo y'imana mu muntu harimo nosiyo y'ubuhari bw'imana ariko ku nyamaswa iyo nosiyo y'ubuhari bw'imana ntabwo iba mu nyamaswa mu muntu harimo ikintu esipuri mu muntu harimo nosiyo y'uko hariho imana ikwiye no gusengwa ariko inyamaswa ntabwo izi ko hariho imana ikwiye gusengwa uruba biragenda bitandukana ariko ubugingo tubuhuriyeho umwuka duhumeka amaraso tubihuriyeho n'inyamaswa ariko nosiyo y'imana iba mu muntu ntabwo iba mu nyamaswa inyamaswa nk'imbwa tuvuge ntabwo ushobora kugira ushobora kubona imbwa ije ugafata hasi icyo bita esite iyo ufashe hasi mbwira ubona ko ushobora kuyitera ibuye ikaba yakwirukanka urumva ni amakenga akantu k'ubwenge inyamaswa zose zifite akantu k'ubwenge esite do kureba ukabona ikintu ugiye kuba afashe ibuye ikiruka cyangwa afata inkoni ugafashe inkoni agiye kumvira ibi ngibyo ni ibintu ntibisaba ubwenge bwinshi n'inyamaswa zifite ubwenge ni esite do kubona ko hari ikintu ushobora kuba ikoresha amaso nk'uko ibintu bimeze umuntu ahageze kure cyane kuko arenze aho ngaho ku buryo umuntu burya n'abatemera imana bazi ko kamenu hariho umuremyi hariho etre supreme hariho icyaremye ibintu
cyangwa ugakira ihutirwa mu buzima bwawe ufata umwanya wo gutekereza ku kintu
kuko akenshi impamvu tunakosa burya ibintu byinshi bituruka tutatekereje ngafata icyemezo gutya tutatekereje ugapanga ikintu utatekereje kuko iyo watekereje iyo wafashe umwanya wo gutekereza hari igihe icyo watangiye gutekereza atari cyo uragizanya mu gutekereza hari igihe waguruka wirye ibyo watangiye gutekereza atari byo ugifite mu mitekerereze kuko wafashe wahaye umwanya icyo kintu uha umwanya imitekerereze yawe noneho mu gutekereza no gutinda no kuguta ariko nkoze ikintu ikagenda gutya ubundi burya gutekereza bigufasha kuvuga ngo ndashaka gukora iki ngiki cyangwa se ningiye gukora ubu ntikizabwira iki ngiki ubu tuba kizababyeze ikintu kibi reka ntoya ukavuga uti reka kire iki cyo ukavuga uti iki kintu ndagitekereza ariko nimbona gutya bizatanga iki aho hasi gutekereza gusaba bigufasha kubona itangiriro ry'ikintu ugiye gukora n'iherezo ryacyo mu gutekereza kwawe wasanga bitamacinga atari byo ukakireka wasanga ari byo ukayikomeza ariko uko watekereje umwanzuro uvuye mu gutekereza nyine wirengera kuko ni wowe uwufashe mu gutekereza kwawe ari niyo mpamvu abasenga dukwiye kujya dutekereza ko twasosiye imana mu mitekerereze yacu kugira ngo imana itegeke imitekerereze yacu urumva gutekereza noneho uwiteka yesu aravuga ati ukundisha uwiteka umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'ubwenge bwawe bwose niyo ngo imitekerereze yacu rero niho ngeze imitekerereze yacu ikwiye kuba imitekerereze imana iri gutegeka amen niyo ngo imana dukwiye kwiha uburenganzira kuko imana burya niyo bivuga turacyari mu gihe ushobora kubwira imana uti mama sinshaka kunyobora kuko hari benshi bafashe umwanzuro wo kuvuga ngo mana sinshaka kunyobora birashoboka muri iyi minsi muri iki gihe turimo ko wabwira imana uti sinshaka ubuyobozi bwawe nabwo gutekereje nabi ariko hari igihe utazabasha kubwira imana ngo igirayo ubu ngubu ushobora kuvuga uti mana uretse singushaka uretse singushaka ndacyafite ibyo mpanga oya mana uretse maze kuri iki uretse maze kuri iki imana ni imfura muri iki gihe ntabwo iri kuvunda gukoresha imbaraga akenshi ntikoresha imbaraga ariko hari igihe utazabwira imana ubigirayo noneho imana ni icyo ishaka dushingiye ku ijambo ry'imana nk'uko yesu yabivuze hariya yesu yavuze ngo ukundisha uwiteka n'ubwenge bwawe bwose mu yandi magambo ureke imana itegeke imitekerereze yawe mwene data muri iyi minsi gutekereza iki uri gufata amasaha yo gutekereza uri gufata iminota yo gutekereza ku ngingo iyi n'iyi mu buzima bwawe ufite ikintu uri kwifuza kugeraho mu buzima bwawe muri iki gihe hari gahunda yo gupanga wumva zinakomeza ubuzima bwawe eswe imana iri gutegeka iyo mitekerereze urimo uyu munsi kuko gukunda imana yesu nawe yavuze ngo muzagaragaza ko mukunda imana n'imwitondera amategeko yayo ntabwo wavuga ngo ukunda imana imitekerereze yawe imana itayitegeka ahubwo imana nitegeka imitekerereze yawe n'uzaba ukunda imana yesu ashimwe ibintu bikomeye ariko birumvikana ukundisha uwiteka umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'ubwenge bwawe bwose tugiye gusoza iri jambo dusoma mu kanya nagize impungenge hari igihe twibwira ko dukunda uwiteka kuko ubundi umutwe w'iri jambo nawe wese ngo gukunda uwiteka nubwo yose yamaze gutekereza kuri utayanga ariko tugira na wese ariko n'ubu byose ni kimwe gukunda uwiteka gukunda uwiteka rero imanisha ko ukunda uwiteka mu buryo bwuzuye nta na kimwe ushigaje wisigaza umutima oya wisigaza ubugingo oya wisigaza ubwenge oya kundisha uwiteka umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'ubugingo bwawe bwose n'ubwenge bwawe bwose umutima ubugingo ubwenge umutima ubugingo ubwenge umutima ubugingo ubwenge ibi byose bigomba gukunda uwiteka uwiteka ashaka ko ibintu byose uko ari bitatu abitegeka
bikaba munsi y'ubutware bwe. Icyo gihe niho Uwiteka azavuga ngo uyu muntu akundisha umutima we wose n'ubugingo bwe bwose n'umutima we wose, kuko Uwiteka arimo kubitegeka. Uwiteka arimo kugira mu mutima wawe akawinfluencinga za emotions zawe na za feelings zawe zose, Uwiteka akazitegeka zikagana aho Uwiteka ashaka. Ubwo niko gukunda Uwiteka n'umutima wawe wose, nuko Uwiteka ategeka emotions zawe na feelings zawe, ibitekerezo byo wibwira, ibyo ushaka kugeraho, Uwiteka akabitegeka. Hanyuma n'ubugingo bwawe bwose, ibyo ushaka ucugunga gukora byose ugacugunga, ariko ujya mu bushake bw'Imana. Imana ikavuga ati bashaka gukora ikintu, ariko mbonye ko anyiyambaje kugira ngo ajye umuyobora. Hanyuma n'ubwenge bwawe bwose, abanyabwenge cyangwa se n'abandi bose, uko duteye, uko umuntu wese ateye mu mitekerereze yawe, ureke Imana itegeke. Ureke Imana yinjire mu mitekerereze yawe, itegeke imitekerereze yawe. Uwiteka arashaka ko ategeka imitekerereze ufite muri iyi minsi. Ibyo uri gutekereza, Uwiteka arashaka ko aba ari we ubitegeka. Tugiye gusenga Imana. Ahari se ufite kimwe muri ibi ngibi kikugora mu kugira ngo byose ubyujuje. Niba umutima wawe ari ugoye, mu gihe dusenga usaba Imana ngo Mana, ndabona ubugingo bwanjye narabishoboye n'ubwenge bwanjye narabishoboye, ariko umutima wanjye ndabona utari kugukunda nk'uko ubishaka. Kundisha Uwiteka umutima wawe wose. Cyangwa ukavuga uti ndumva umutima wanjye ukunze Uwiteka, n'ubwenge bwanjye, imitekerereze yanjye ndumva bikunze Uwiteka, ariko ubugingo bwanjye ndabona budakunze Uwiteka. Uyu mwanya dusenga usaba Uwiteka uti Mana, ndagira ngo n'ubugingo bwanjye bwari busigaye nabwo ukunde Uwiteka. Ushobora kuba wakundisha Uwiteka umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose, ariko ubwenge bukaba busigaye butari gutegekwa n'Imana. None mu gihe tugiye gusenga uvuga uti Mana, nagukundishaga umutima wanjye wose n'ubugingo bwanjye bwose, ariko ubwenge bwanjye ntabwo bwagukunda nk'uko bikwiriye. None Mana, nshoboza n'ubwenge bwanjye nabwo bugukunde nk'uko ubishaka. Noneho muri rusange, mu kanya tugeze kubona mu buryo bw'umwuka, Imana yishimiye ko buri wese uri kumva ijambo ry'Imana akundisha Uwiteka umutima we wose n'ubugingo bwe bwose n'ubwenge bwe bwose. Kwese turashima Imana, turasenga Imana. Mwami Yesu, warigishije neza kandi birumvikana, usobanura yuko itegeko riruta ayandi ari uko umuntu akundisha Uwiteka umutima we wose n'ubugingo bwe bwose n'ubwenge bwe bwose, kandi ndetse hefurana abantu baravuga uti kandi umuntu akunda mugenzi we nk'uko yikunda. Uti gategeko cyo gukunda mugenzi we nk'uko yikunda ntabwo ritaniye n'ibyo gukunda Uwiteka. Mwami Yesu, ndagusabye kugira ngo iyi ngingo yitwa urukundo, kuko inaniye abantu benshi, urukundo rwabaye ruke muri iyi si, abantu benshi haje urukundo ruke ngo mu minsi y'imperuka hazaburaho urukundo ruke, abantu urukundo rwagoye abantu. Ariko Mana, ndasabye kugira ngo abumvira ijambo ryawe bose ubashoze bakundisha Uwiteka imitima yabo n'ubugingo bwabo bwose n'umwuka wabo wose kugira ngo muri aka kanya n'ubwenge bwose, kugira ngo muri aka kanya byose uko ari bitatu, umutima, ubugingo n'ubwenge, byose bibe ibyo gukunda Uwiteka, bibe mu nyungu z'Uwiteka. Uwiteka atwishimire. Yesu, ndakwinginze kugira ngo udushoboze, kandi bityo buri wese abashe gukunda mugenzi we nk'uko yikunda, kuko tudakunda bagenzi bacu n'ubundi ntabwo twaba tugukunda, kuko ntabwo bavuze ko tutabasha gukunda Imana tutabona mu gihe turakunda bagenzi bacu turi kumwe. Udushoboze gukunda Imana tugukunda bagenzi bacu, byabaje mu izina rya Yesu. Amen.